Ni kuri uyu wa kane nibwo Kaminuza y'Ubumenyi n'Ikoranabuhanga mu Rwanda (UTAP) iherereye mu Majyaruguru y'u Rwanda ho mu Karere ka Gicumbi yahaye impamyabumenyi abanyeshuri basaga 763 barangije muri iyi kaminuza. Bamwe mu bo twaganiriye akanyamuneza kari kose ndetse bakagaragaza ko kuri ubu bitewe no kuba batanga umusanzu wabo mu kubaka igihugu. Nanjye nkaba ndi umwe mu banyeshuri bashoje icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Rero twebwe uko tubibona turishimye, biragaragara kubera ko uyu ni umunsi twategereje utarusanzwe. Hanze bwo ntago byoroshye, ariko twebwe icyo dushishikarizwa ni ukuba twarangiza twagera hanze tukabasha kwihangira imirimo. Kwiga ntibiba byoroshye, ni ukwiyemeza, nicyo nzi. Nta n'igihe umuntu ahaguruka yumva bizakunda. Kwiga modire, kwiga ukabiteranyaho n'izindi nshingano, kuko ntabwo umuntu ahita aza kwiga no kwishyura ntibiba byoroshye. Ariko muri urwo rugendo rwose dushimye Imana, ko yadufashije, kuko twatangiye kwiga twebwe 2018 muri September. Tugira ibibazo bya COVID tukajya twiga online, ikindi gihe bamwe connection zigacika, ariko turihangana se twabivamo. Icyo nishimira niyo nzira ndende. Igihe twari twarihaye cyararenze, twari dufite gahunda y'imyaka 3, ibi myaka 4. Ariko icyo twishimira ni uko icyo twaje dushaka ni diplome. Nuko rero nubwo byatinze ariko turagitunze, Imana ibishimirwe. Yego rwose kirahari, kirahari, kuko nubu mfite ibindi nkora kubwo kwiga muri UTAP. Nkora mu ishami ry'ubuhinzi, ku buryo rero nta bwoba buhari. UTAP iri ku isonga mu gutanga uburezi bufite ireme. N'ikimenyimenyi ni uko nkora kandi no kwiga nari ntarasoza, nari mfite icyiciro cya mbere mu buhinzi. Bamwe mu bafatanyabikorwa batandukanye twaganiriye nabo bagaragaza yuko kuri ubu uru rubyiruko ruje rukenewe ku isoko, ndetse bakagira n'inama barugira. Mbona ari ikintu kigoye kubera ikibazo cy'imyumvire. Bahora bumva ko kwihangira umurimo bisabye umutungo munini, usanga urubyiruko dufite rudashaka guhera ku kantu gatoya. N'ikimenyimenyi mu bihembo mpemba haba harimo n'igikorwa cyo kwimenyereza umurimo, bakaza tukabigisha uburyo bakwinjiramo. Ariko babumva hari babona ibikorwa bifatika nk'amafaranga, ni bake babyumva. Kwishimira gufatanya n'abafatanyabikorwa, twishimira uburyo itabu dufatanya mu ikoranabuhanga, twigisha abana, twigisha urubyiruko, twigisha n'abandi abari bose ingano barimo bongera ubumenyi kandi banakora n'akazi. UTAP ubu dufite abarimu bajya kwigamo bakajyanira n'amasekisiyo bafite bakacumbura bakagaruka tugakora akazi. Dufite abanyeshuri barangiza iwacu bakajyamo bagakomeza, ndetse n'abari basanzwe bakora n'indi mirimo atari muri domaine y'uburezi nabo bajya gukomerezamo amashuri. Ndetse noneho abarangije niyo yaba ataraturutse iwacu araza, dufite amahirwe dutanga kugira ngo umunyeshuri urangije aze kuhakomeye kuhimenyereza, nyuma ya stage yarangije akaza kwimenyereza umwuga, umurimo we. Byaba no ngombwa bamwe turabafata tukabaha akazi gahoraho. By'umwihariko muri College Fondation Sina Gerard ingendo shuri zirakirwa, ukareba ibyo tumaze kugeraho n'ibindi dufite mu ntumbero z'ejo heza hazaza. Nzi neza ko iyo ubibonye cyangwa se ugasoma igitabo mperutse gushyira hanze, uragisoma ukava kuri paji ya mbere ukarangiza ya nyuma, hari intekerezo wumva ku mishinga wari waracumbitse, ugasanga byoroshye kuko usangamo inzira y'uburyo ushobora kuva mu rwego ruciriritse ukagera mu rwego wifuza hejuru. Ibi byose nabyo ugasanga ni igisubizo. Abana iyo bagisoma, iyo babyigishwa muri rusange, ubwo aba ari inyongera kuri gahunda ya Leta yose uko yateguwe, bagasenga nk'uko Kiliziya Gatolika nayo yigisha, munakumva afite imico myiza ibereye Imana nk'uko twigishwa, usanga uri igisubizo ku isi, ugatanga icyizere ku gihugu cyacu dufatanije n'abandi Banyarwanda. Ejo ari heza, usanga umuryango wawe uzubaka umuryango uhamye, kandi n'ababyeyi bakubyaye bakashimishwa n'uko
kuzabashajisha neza. Padiri Munana Gilbert avuga ko kuri ubu iyi kaminuza ikataje mu mishinga igiye kuzagirira akamaro abanyeshuri ndetse n'abaturarwanda nk'uko abisobanura. Umupadiri umudominikani kandi umuyobozi w'iyi kaminuza ko uyu munsi wabaye umwanya wo kwerekana imishinga dufitiye iyi kaminuza. Birumvikana hari ibyo twagezeho mu gihe gishize, ariko by'umwihariko uburyo icyerekezo cyacu gihuje inshingano za kaminuza, iza sosiyete nyarwanda ndetse n'iz'umunyeshuri. Iyo mishinga minini ni iyihe mufite nyakuba? Muri iyo mishinga dufite umushinga wo gushyiraho ikigo cy'icyerekezo mu by'ubuhinzi n'imirire. Turashaka kugira uruhare mu bushakashatsi, kumenya indyo nyarwanda nyayo, ariko atari ukurwanya gusa imirire mibi cyangwa igwingira, nabyo ni kimwe, ariko tukagira ahantu tuzana abakerarugendo baje kumva indyo nyarwanda, uburyohe bwayo, umwimerere wayo, mbese icyo twita gastronomy. Yo Center of Excellence in Agriculture and Gastronomy ni ubushakashatsi dufatanije na kaminuza ya Parma mu Butaliyani, tukatwifuza kugera no ku kigero cy'uko Gicumbi n'umujyi wa Kigali byaba City of Gastronomy, abanyamahanga bose baza bavuga ati dore indyo nyarwanda idukura hariya. Ubwo ni umushinga umwe. Undi mushinga ni uwo kubaka ikigo nacyo cy'icyerekezo mu ihindagurika, mu bijyanye n'ihindagurika ry'ikirere ndetse no kwita ku bidukikije, Center of Excellence in Climate Change and Environment Restoration. Duhereye ku musozi wa Gihembe hariya turimo gusaba kugira ngo tugire uruhare rwo kusubiza ubudahangarwa, ariko tunahatunganya ubushakashatsi ku giti cyitwa umuzeti kivamo olive oil, tukaba tugira ngo tuhashyire umusozi bwose werekana icyerekezo mu gufata neza ubutaka, ariko ukaba n'umusozi w'ubwiza nawo ukurura abakerarugendo ndetse tugakoraho n'ubushakashatsi. Ni mu gihe kuri ubu iyi kaminuza yigamo abanyeshuri basaga 800, intego yabo akaba ari ukugira 10,000 muri uyu mwaka, ndetse ikaba igiye no kuzana icyiciro cya gatatu cya kaminuza kizwi nka Masters. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Gicumbi ho mu majyaruguru y'u Rwanda. Urupfu rw'uyu mugabo Emmanuel warutuye mu kagari ka Kigarama mu murenge wa Kigarama ho mu mudugudu w'Amahoro rwaje kumenyekana mu masaha ya mu gitondo kuri uyu wa kane ahasaga saa 11, ngubwo ni mugoroba ngo yari yugamye imvura muri aka gace ko muri uyu mudugudu, ngo ariko agashaka kuza gutaha ngo umuvu wari mwinshi yakwambuka ruhurura akanyerera agahitagwamo, agahita agenda ubwo ngubwo amazi akamukura muri aka kagari ka Kigarama akamujugunya mu bigori biri munsi ya Cercle Sportif ahazwi nka Nyarugunga, nk'uko aba baturage babigarukaho. Nari mbyutse nanyine narajeje mvuye mu kazi, nibwo nahise mbyukana ndamanuka njyayo njya kureba, ngiye nsanga ni umugabo uri mu bigori wazanywe n'imvura ngo aturutse mu kobo. Kuri na famiye ye imaze kuhagera, nabo bavuga ko ari umugabo we yarongoye ari umubaji. Imvura kuri yamuzanye imujyana ahantu mu bigori iramukatisha, ko umupira wazamutse uri hejuru, imyenda yamucikeho n'ipantaro yambaye, kuko umutwe ntabwo urimo kugaragara kuko ibyatsi byawe bironzeho. Uyu mugabo witwaga Manuel yakoraga intebe mu makaritsiye n'ahandi hose ku matera. Namenye saa 11 za mu gitondo ko nirwo nyendo bamunuka kuvuga ngo hari umuntu imvura yatwaye, turimo turamushakisha natwe ko kubyuka turamunuka turakurikirana mambo tusanga no munsi y'ikibuga cya Cercle Sportif cya Football aho yari mu bigori ambuka gatashye anyeragoma baza aramunura bazamuba bareka mu gitondo baza gushaka umurambo. Aba baturage hari inama bagira bagenzi babo. Ikintu bazaba abaturage bakura babonye imvura ari nyinshi, ikintu cya mbere bagomba gukora ni ukubanza bakareba ko ibisenze by'inzu byabo bikomeye bifashe, bakaba bazaza birinda gutura ahantu mu manegeka kuko ari igihe leta ibabyangwa mu manegeka bakanga kubyumva. Kabakesha Marie Louise ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kigarama, atangaje byinshi kuri uru rupfu agira n'inama agira abaturage. Umuturage wacu mu masaha yo kuva ku kazi yaje yugama ahantu ku ibaraza, nyuma isa nk'igabanutse, ariko urabona ko hari harimo umuvu mwinshi cyane, ahagarara kuri rigore ahita amanukamo, abandi bajya kumutabara basanga yagiye, aribwo mubonye tugeze hano
tumusanze hano muri Rwampara Nyarugenge. Urumva yarari kumwe n'abandi we amanukamo direct twahise tubimenye. Dutangira urumva amazi. Hari mu masaha moya n'igice. Kwagerageje kumushakisha nubwo akimara kugwa muri iyo rigore hari akarigore yaguyemo ni gatoya. No hepfo yaho hari rigore nini cyane. Nibwo yahise amanuka urumva amazi ukuntu amanuka biragoye. Tumusanze muri Nyarugenge. Ndi Rwampara Nyarugenge ha mu bigori mu gishanga. Iki gihe cy'imvura murabibona umuvu ni mwinshi cyane, imvura ni nyinshi cyane. Turabwira abaturage kwirinda kujya mu gihe tubonye koko imvura iri kugwa, twirinde kujya muri izo za rigori. Hari amazi menshi kandi biragaragara kuko ntabwo imvura iza itunguranye. Umurambo wa nyakwigendera wayisujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kakiru mu gihe inzego z'umutekano ndetse na ribu zari zageze ahabereye iki kibazo zigikomeje iperereza. Gusa abaturage bo nibahwema kuvuga ko imvura nikomeza kugwa gutya ngo izakomeza kujyana ubuzima bwa benshi. Urareba iyi mvura ni nyinshi cyane ikomeza kugwa iratwara abaturage benshi. Njendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mugi wa Kigali.